Dore uko waryoshya ubuzima bwa buri munsi. Burya wari uzi ko ubuzima bwacu ntaho butaniye n'ikirere? Nta murongo ngenderwaho uhamye bugira. Uzabyitegereze nawe: kuvuka, gupfa, kuba umwana cyangwa gukura kugera ushaje, iyo nta zindi rwangendanye zijemo. Ariko uko uzi izuba akenshi uko rirashe mu gitondo siko rirenga, rigenda rihindagurika rinyuranamo n'ibicu, rinyuranamo n'umuyaga n'iki, nta kintu kiri aho ngaho kiri fixe gihari. Noneho ubuzima bwacu kugira buryohe bisaba ngo tubeho nk'umukino. Abamenye iri banga bo bararyoshye kera, ndakubwiza ukuri, buri kanya kose akabamo nk'aho ari bwo bwa nyuma. Kuvuga kandi niko bimeze, uyu munsi uba uvugana n'umuntu, ejo ukumva yapfuye, uyu munsi ubuze umuntu, ejo ukumva yapfuye, uwo wari uzi arapfa, ejo ukumva havutse undi, niko bimeze. Ubwo rero umuntu waduhemukiye watumye ubuzima bwacu bubiha, umuntu watubwiye ngo tujye tugire ikintu cyo kuba sérieux, ikintu cyo kwikaruma, twibagirwe ikintu cyo gukina. Akazi kagiyemo ugafata nk'umukino, mbega ukuntu karyoha, mbega ukuntu gatanga umusaruro. Naho iyo uzanyemo ubusérieux, tuvuge n'urugero niba ari business nshya nari ngiye gutangira, tangira nkazanamo ubusérieux, hari ahantu ndayikorera hameze hate, abantu barambona nkora kariya ka business, ese abakiriya bazaza? Biba yapfuye. Genda nk'uko wabyuka mu gitondo ukavuga uti ngiye kuba nkina agapira, genda na business ugende uyikore gutyo ukina, umukiriya araza cyangwa ntaze, kuko n'abasanzwe bakora hari igihe abakiriya baza cyangwa ntibaze. Genda ubikore gutyo nk'agakino, urangize witurize, ujya kubona ukabona ibintu byaciyemo. Wumvishe abakera batubwira ko ukinisha kurya ugahagiramo, ukinisha kuryama ugasinzira. Ubundi ikintu cyose iyo ugikoze nk'umukino, niba ari ukuganiriza abantu, bibaganirize nk'umukino, amagambo arizana ntumenye iyo ava. Ushyiramo ibisérieux, barambona ndavuga nte, ndabitwara nte imbere, ibyo ni byo byica ibintu. Ubundi ngo ubwenge bwinshi bwica ibintu rwose. Ibintu byose, ubuzima, kubaho bifate nk'imikino, akazi ugiyemo, icyo ugiye gushaka, serivisi runaka ugiye gushaka, genda wimereye nk'uri mu mukino. Nta nubwo umenya ukuntu ibintu biciyemo kandi wishimira buri munsi. Iri ni ibanga nkwibiyeho, nibwo buzima nanjye natangiye kubamo, Ewana biraryoshye, nta nubwo nta n'ikintu gisigara kiguteye ubwoba, usigara uri free, ubohotse rwose. Tangira none, nta wundi munsi. Nzajya nza nkubwira utuntu twinshi twiza twagufasha kugira ngo ubeho umeze neza, kora akazi, ubone amafaranga, ubone ibigutunga, ubone ibitunga imiryango yawe, ariko byose bikore nk'imikino, nta kintu cyo gufata sérieux gihari. Not too seriously. Ndakubwiza ukuri. Urakoze.